banyakubahwa bayobozi mu nzego zitandukanye z'igihugu cyacu banyacyubahiro mwese muri hano banje kubasuhuza ariko nanihanganisha cyane cyane abafite ababo bashyinguye muri uru rwibutso guhera tugitangira uyu muhango wo kwibuka bakomeje kunyita umushyitsi ati umushyitsi mukuru ariko njyewe iyo ngeze hano ntago mba ndumva ndi umushyitsi ahubwo mba ndumva ndi umwe mu bagize uyu muryango mugari wa kaminuza kuko nk'uko banabigarutseho duhereye no ku byo Honorable Francine amaze kuvuga mu kanya turi hano hakurya mu cyahoze ari RST dukura imibiri y'abashyinguye hano baza hano nanjye nari mu mwaka wa mbere hano ku buryo uko imyaka igenda ndetse bamwe mu bashyinguye hano nanjye nkaba mbazi bamwe muri bo hakaba harimo umwe twiganye mu mashuri yisumbuye witwaga Nyirasafari Marie niwe wajyaga uba uwa mbere mu ishuri Nyirasafari yari umwana w'umukobwa witonda cyane twigaga mu ishuri ry'i Nyamasheke ntabwo ari naje nje kuvuga ijambo ariko yenda ndashaka gutanga iyo testimony ntoya yavukaga mu cyari gikongoro agira isuku cyane nyinshi abazi biriya gice bazi icyondo cyinshi cyaba twajyaga mu misa ya mu gitondo mu cyondo cyinshi ariko ugasanga mari nta nakondo na gato yakamukozeho nawe ari mu bo twibuka hano icyambabaje kurushaho twiganye imyaka itandatu tunasurana mu miryango tujyana iwacu ariko nyuma y'uko yitabye Imana niho naje kumenya ko twa dufite naho duhuriye mu masano kandi iyo myaka yose twabanaga tunasurana ntabwo twari tubizi ariko kubwo umugisha yari afite mukuru we wabaga hano kuri groupe scolaire umubikira niho nyuma twaje kumenyana n'abandi bari bavuye i Burundi bene wabo niho twaje kumenya ko naje kumenya ko Marie Nyirasafari yari umuvandimwe nawe akaba ari mu bo twibuka uyu munsi hano kuri uru rwibutso nongeye rero kwihanganisha abiciwe ababo mu cyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda kuko mwumvise ko hari campus zitandukanye ari nayo meya wa Nyanza yigagamo ya Nyakinama uwo muryango mugari wose rero ndabihanganishije kubabuza ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ari nabo nyine twaje kwibuka uyu munsi no guha icyubahiro kuri uyu munsi ndihanganisha kandi n'abandi bose babuze ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 imyaka 29 irashize twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ariko kandi abanyuze muri aya mateka ashaririye ibikomere biracyari bibisi mufite intimba n'agahinda birumvikana ariko reka mbabwire ngo nimukomere kandi mukomeze mutwaze turi mu bihe byo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi by'umwihariko uyu munsi turibuka kandi tunifatanije n'abayirokokeyemo mu cyahoze nyina ari kaminuza nkuru y'u Rwanda ni inshingano ya buri wese gufata umwanya akibuka abacu bishwe urw'agashinyaguro bazira gusa uko bavutse cyangwa uko baremwe muri iyi minsi ijana tugiye kumara twibuka dufata umwanya kuri iyi tariki tukibuka by'umwihariko Abatutsi biciwe hano muri iyi kaminuza ni umwanya ukomeye tugomba no gutekereza ku bugwari bwaranze abari bazwi nk'abanyabwenge bari abakozi ndetse n'abigaga muri iyi kaminuza bijanditse muri Jenoside yakorewe Abatutsi aha ntitwakwirengagiza ko abacuze umugambi wa Jenoside abenshi bari baranyuze muri iyi kaminuza
ndetse n'ingero twazibonye duhereye no ku buhamya bwa Meya Erasme kandi nkuko nabambanjirije babigarutseho ubundi kaminuza intego yayo yari ukuba urumuri n'agakiza bya rubanda. Ibi byerekana neza ko ubumenyi bahakuye bwabuzemo indangagaciro y'ubumuntu ndetse bikatwibutsa ko ubumenyi butagira uburere buba butuzuye. Biteye isoni n'agahinda kuba kaminuza nkuru y'u Rwanda yafatwaga nk'igicumbi cy'ubwenge cyangwa isoko y'ubumenyi ariyo yareze abateguye bakanashyira mu bikorwa Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubusanzwe kaminuza cyangwa ishuri rikuru birangwa no gukora ubushakashatsi bugamije gukemura ibibazo no guteza imbere abaturage. Ariko ibyabereye hano byo byari binyuranye ku buryo butangaje n'ibyo yari yitezweho. Bamwe mu bahanga barerewe muri kaminuza nta kindi bakoze usibye kubiba urwango rwo no gusenya umuryango nyarwanda. Politiki yariho y'uburezi n'uburere mu mashuri mbere y'umwaka w'1994 yari igamije ivangura n'itonesha ari nabyo byaje kugeza kuri Jenoside. Ngira ngo ibi ngibi twanabibonye mu buhamya nanone bwatanzwe na Meya Erasme. Nubwo aya mateka ashaririye cyane cyane yagizwemo uruhare n'abiyitaga abanyabwenge ndetse n'urubyiruko rwari rwaratojwe urwango n'ubwicanyi, nubwo kandi Jenoside yateguwe ikanashyirwa mu bikorwa n'abanyabwenge bari bafite impamyabumenyi, gahunda ya Leta y'ubumwe cyane cyane mu bijyanye n'uburezi no kurera abana b'u Rwanda bafite indangagaciro mboneragihugu bafite uburere n'umuco wakabaye uturanga nk'umunyarwanda nk'umuryango nyarwanda. Ibi bigaragarira mu buryo bahabwa ishuri hashingiwe ku mitsindire yabo ndetse n'inyigisho bahabwa zijyanye n'uburere bushingiye ku bumuntu biza byiyongera ku masomo asanzwe bahabwa. Nta vangura rikirangwa mu itangwa ry'imyanya mu mashuri mato ndetse na kaminuza, kandi ndagira ngo nshimangire ko bitazasubira ukundi. Ni ngombwa ko urubyiruko by'umwihariko urwiga muri kaminuza rufata iya mbere mu gukumira icyo ari cyo cyose cyaganisha ku rwango bakoresha uburere n'ubumenyi bahawe mu guteza imbere Abanyarwanda. Urubyiruko rufite inshingano zo kumenya neza amateka ya Jenoside, rukayigisha, rukayikoraho ubushakashatsi ndetse rugafata iya mbere mu kuyikumira. Mu kanya tugezwaho ikiganiro na Profeseri Haka ndetse na Meya Erasme, byose nabyumvagamo amasomo ndetse ajyanye n'amateka. Ngira ngo ubutaha nk'uko tunashimira Kaminuza y'u Rwanda yatumiye Meya Erasme, ni byiza ko ubu buhamya buba butambuka duhereye n'uko ubwo Meya yatanze nabyo byakwandika bikajya mu mateka agomba kwigishwa, kubera ko ubwo abantu bagihari bakaba bagifite imbaraga zo kuvuga no gutanga ubuhamya, ibi bigomba kuba imfashanyigisho nziza kurusha n'ibitabo byaba byaranditswe mu myaka n'imyaka myinshi yahise. Tukaba nongera no gushimira Meya watugejejeho ubu buhamya. Byabaye nko kuzuza ikiganiro n'ubundi twari twagejejweho na Profeseri Nkaka. Urubyiruko rero rwegerejwe ikoranabuhanga ni rurikoreshe rurwanya ndetse runasubiza n'abapfobya Jenoside twifashisha ikoranabuhanga n'imbuga nkoranyambaga. Ndetse ubu buhamya twabonye cyangwa se amateka twigishijwe arimo ibimenyetso bifatika, buriya gusubiza abapfobya ntabwo bivuze guhangana nabo no gutukana, ahubwo no kubagaragariza ukuri nyako. Kuba turi hano uyu munsi twibuka bacu ni igikorwa gikwiriye kutwubakamo icyizere, tugaharanira ko ibyabaye bitazongera kuba ukundi. Igihugu cyabohowe kinubakwa n'amaboko y'abana b'Abanyarwanda bagamije neza. Ahasigaye ni ahacu, cyane cyane urubyiruko, gusigasira ibyagezweho hirindwa gupfobya Jenoside cyangwa imvugo zikongeza urwango mu Banyarwanda. Kaminuza y'u Rwanda n'ibindi bigo by'amashuri rero bifite inshingano zikomeye
zo kugarura icyizere abanyarwanda muri rusange ndetse n'abarokotse jenoside by'umwihariko ko ibyabaye bitazongera bashyira imbaraga mu kwigisha urubyiruko indangagaciro z'ubupfura zirurinda kwishora mu bikorwa by'ivangura n'ingengabitekerezo ya jenoside soza dukomeze twibuke abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi kandi tunakomeza urugamba rwo kwiyubaka kuko ari bwo buryo buhamye bwo kubaha agaciro bambuwe twibuke twiyubaka murakoze